hati tegurira ga ariko man aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo ni mu mudugudu wa Gasharu humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'inca mugongo y'umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 24 wishwe n'umugabo utuye muri aka gace uyu mwana w'umukobwa witwa Mutuyimana Fisa nibwo yarakiranyiza amashuri yisumbuye ariko yaje guhitamo kuba akora umwuga wo gucuruza amayinite ibizwi cyane nko ku mwagenti ku munsi weje ngo nibwo yahamagawe n'umugabo utuye mu gasantire ka Kigogo ngamusaba yuko ngo yaza akamubikuriza amafaranga agera ku 300 by'amafaranga y'u Rwanda ababyeyi be ngo bategereje ko uyu mwana w'umukobwa azataha ariko ngo baza guheba mu gitondo cya kare ngo nibwo bumvise inkuru y'inca mugongo babonye umurambo muri aka gasantere uri hanze washinyaguriye ndetse wambaye ubusa maze ngo wageze basanga uyu Mutuyimana Fisa yamaze kwicwa n'uyu mugizi wa nabi umwana yari uwanjye umwana yasuye ku kazi yaje kurya asubira ku kazi yari umwenjeti asubiyeyo noneho wamwishe aramubwira ngo aza mubikuriza amafaranga 300 umwana uko yakamanutse agiyeyo ntago yigeze yongera gusoma uyu ni umwana wanjye yageraga gutya ntajya nakamubwira Afisa Afisa kingura umwebombo mu mare n'agahinda kenshi bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo nubwo leta y'u Rwanda yakwiye igihano cy'urupfu ariko ngo uyu Hakizimana Dieudonné wishe uyu mwana w'umukobwa ngo nawe ubuni yagakwiye kwicwa agakurwa ku isi ngo bitewe n'uko ngo ibyo yakoze ingaramahana akomeye cyane yakaye ku bwanjye nakubwiye ko yagombye gupfa nawe kuko yishe yamwishe urupfu rw'agashinyo azazana mu ruhame akatirwe kandi nk'uko amategeko abiteganya ariko ku bushake bwanjye ngiye nange cyifuzo cyanjye nuko nange yapfa kuko nange yanyica umwana muzane hano mumuzane hano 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 mu gihugu cya Kagame ariko tubona ibintu yamukoreye ariko umuntu ntabwo ashobora kuvuga ngo azafungwa gusa nuko umukatira ubwa burundu uyu Hakizimana Dieudonné ngo yari asanzwe akora ibijyanye no gutanga imiziki kuri flash ibizwi cyane nk'ubu DJ abaturage bakifuza ko yazahanishwa urumukwiye nta munyarwanda ukwiye kwicana ariko twebwe turi kurira umuntu wacu arapfuye ndumva bamuzana hano tukamuca urutoki uno munsi ejo tukamukuramo ijisho uwo musore rero yaje akora ibintu byo gutanga indirimbo ariko ntabwo twigeze tumenya ahantu aturutse ariko nuko nyuma baje kuvuga bavuga ko aturutse Nyanza ariko mu busanzwe bakavuga yuko n'ubundi yavuyeyo yarakoze ikintu cyo kwicara ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga muri uyu mudugudu wa Gasharu hari imbaga y'abaturage benshi bari baje gushyinguranya kwigendera ariko batunguwe no kumva ko inzego z'ubuyobozi zahise zibahagarika gushyinguranya kwigendera ngo kugira ngo umurambo wa nyakwigendera ujye gukorerwa autopsi uramuna mwije n'uwagenda pfa ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV avugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mukingo Ange Kayigi yanze kugira icyo atangariza itangazamakuru ahubwo avuga ko ngo amakuru ugomba kuyatanga ari umuyobozi w'akarere ka Nyanza ntazinda irazimi ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuyobozi w'aka karere ka Nyanza ariko ntabwo yigeze atwitaba mu butumwa bugufi twamwandikiye yabusomye nabwo ntiyadusubiza mu gihe yazatwitaba twazagaruka kuri iyi nkuru uyu Hakizimana Dieudonné ukekwaho kwica nyakwigendera we yamaze gutabwa mu yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB amakuru ashyira umunyamakuru wa BTN TV nuko uyu mugizi wa nabi ngakimara kwica nyakwigendera ngo yashatse umufuka maze ngawumushyiramo ahamagara ngo umumotari kugira ngo bajye kumuta mu ruzi rwa Bishya umumotari ngahageze ngaramutenguha yanga kumutwara ahubwo ngahita atanga amakuru uyu mugizi wa nabi ngabona gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano nyakwigendera Mutuyimana Fisa wari uri mu kigero cy'imyaka 24 Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni nindi mu mudugudu wa Gasharu ndi mu karere ka Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo n'abaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bashimishijwe no kuba barabonye umuyobozi mushya w'akarere bakavuga ko icyo bamusaba ari ukubakorera ubuvugizi ku bibazo byananiranye aha ngaha simburanye abayobozi benshi
cyane cyane ngumuyobozi w'akarere uwari wa Rubavu Kambogo Eri Defense we yageze ahangaha atari inshuro imwe atari n'inshuro nebyiri ariko urabona ndacyatumariye amaze kuva abameya babiri bo muri Rubavu na babiri bo muri Rutsiro kandi gumanda gunara none twababwiye ati rwose madukuru ubuvugizi iki kiraro ko kirenze imbaraga z'abaturage ko atarakaraho twashyiraho ibiti ko kigombera amafaranga menshi ariko madukuru ubuvugizi muri ministere cinjwe kugwa remezo tugashaka niba raporo bayigezayo niba bayeza mu biro natwe bikatuyubira ahubwo ngitangaza makuru mwabyitaho mukatubariza aho kibazo cyacu kigarukira ku buryo abweje batakimenye icyambere uyu muhanda umaze myaka na myaka uko ndo gumaze kumera imvi hubwo reba abaturage reba uko bangana babuze aho banyura ndanahandi hande bakwepera hamaze gushirira mu abantu ahangaha muri uyu muhonga nange ubwange naguye mvuye muri Mtuza ikigari nuko uvuga ngo agasambo nari mvite kagendiye kwa kakaguru kaheze mwakiriya kirimo kwa kiriya kiraro cyacitse ndamforo nuguvuga ngo nugutega ngabaturutse hakujya muri Rutsiro akaza kagarukiranga ku kiraro undi nawe akangira katuruka muri Rubavu hirya kongera nawe akaza kamufatiraho ngaho urumva nibindi bigoranyije bitwaraga amafaranga menshi nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo basigaye bagurwa no kugeza umusaruro w'ibyo bejeje ku masoko ngo bitewe n'uko uyu muhanda amaze kwangirika ngo biturutse ku kiraro cyasenyutse ko nawe ubibona urabona muri iki kirere ni ikirere cyera imyaka cyane cyane amatomati indoryi ibisheke ndetse n'ibigori bikunda kurema mu karere ka Rubavu ibyo byose bituruka muri iki kirere ariko abaturage babura uburyo babigezayo bitewe n'uyu muhanda wangiritse nta moto yahanyura nta gare ryahanyura n'umunyamaguru urabona ko bidashoboka nanone kandi bakomeza bavuga ko icyo basaba umuyobozi mushya w'akarere ka Rubavu ngo ariko yababera umuvugizi w'ibibazo byananiranye icyo twe twasaba n'ubuvugizi kuri meya tunasaba meya w'akarere ka Rubavu mushyashya twabonye no ku mafoto nubwo ataratuvugisha tubona afite igihagararo cy'abagabo bazima wenda adukorera iby'abandi bananiwe bamusaba yuko iki kiraro n'uyu muhanda uhuza Rubavu na Rutsiro unyize ku mukanda w'ikiyaga cya Kivu wakorwa n'era soko rya Gisenyeri kubakwa n'era shuri rya Rambo rikubakwa niyo mpamvu rero twasabaga ubuvugizi muri ngabanyamakuru namwe murahareba ni ibintu bikomeye cyane kandi uri kubona imvura yaguye ndamundu hanyura ndi wahanyura hanyuze banamanukira yopfo ahangaha hanyura amazi menshi cyane ni ukuvuga ngo nawe ubwawe uramutsumanutsemo amazi gari kumanuka ubuzima bwashirira icyagwa mu buzima bwashira kandi urabona kino kiraro bari bifashishije kwashyira hejuru y'umuvuduko w'amazi nawe uri kureba ko cyahise kimanukamo hasi kandi gifite uburemere buremeye cyane ndashobora no kukinyeganyiza nimba mudusaba ubuvugizi natwe mutuvugire wenda guno muhanda gukorwe turebe ko twagirana imishyikirano ngaho muri Rutsiro kundi twahuzaga ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yadusubije muri aya magambo agira ati aro twabigaragarije RTDA ni ibiraro byasenywe n'ibiza ariko biracyashaka ubushobozi bwo kubikora ubwo Murindwa Prosperi yamaraga guterwa kuyobora akarere ka Rubavu yasabye abaturage kugaragaza ibibazo bafite bakabiha igihe ubundi bigashakirwa igisubizo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu nyuma yuko bikomeje kugaragara ko rumwe mu rubyiruko rukomeje kugirwa ingaruka n'ibiyobyabwenge birimo inzoga n'itabi bamwe mu rubyiruko rwo mu murenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza bavuze ko hakiri inzitizi mu guhangana n'iki kibazo kuko abenshi mu bishora muri izi ngeso ari abanga kugira icyo bakora bagahera ko bagira bagenzi babo bafite iki kibazo kureka kwica amahirwe yabo bakareka gukoresha ibiyobyabwenge ahubwo bagashaka icyo bakora inama twabagira ni iyi inama ya mbere nuko ibiyobyabwenge atari byiza habe na gato ibiyobyabwenge biyobya ubwenge ubwabyo nkuko nabyo bibyivugira ndetse bikica bimwe mu ngingo zigize umuntu bikanatuma atatekereza neza cyangwa atekereza vuba urabona urubyiruko impamvu akenshi bibanda ku biyobyabwenge cyangwa se rumwe ibiyobyabwenge byinshi hari abatubanjirije umuntu abasha kureberaho urugero akabita nk'abastari ikabasha gutuma bababera rero umuntu cyangwa se bakababera urugero rwo kuba babimwe babasha kubona nko kuba bakishakiramo ibisubizo runaka ariko ibyo babikora mu rwego rwo kugira ngo bo bumve babaye abastari ntabwo babikora bazi icyo bagana abagira iyo byabwenge si byiza hari ubwo byafasha umuntu kwiteza imbere inama nabagira no kubireka ntihene tugakora icyo dusabwa nk'abanyarwanda kugira ngo twubake u Rwanda twifuza inama twabagira nuko dusanzwe tubikora nuko ibiyobyabwenge atari byiza kuko bigabanya kapasite y'imitekerereze
ubwabyo byonyine bihindura imitekerereze kuko buryo umuntu wakimweho niyaba ari inshuro imwe ntabwo aba agitekereza neza nk'umuntu muzima. Ni ukubyirinda ndetse tuganatangira amakuru kujya aho tubibonye kuko ntawamenya n'abari ababinywa nabo bavugaga ko batabinywa. Ariko nyine bitewe na lokasiyo barimo ibasansibiriza kunywa ibyo biyobyabwenge. Nababwira ko bajya batangira amakuru ku gihe za dunda ubwonko, za muriture, tunga umuntu, mugorigori, arahari menshi. Agaruka kuri iki kibazo cy'ibiyobyabwenge mu rubyiruko, umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco yavuze ko ari gahunda ya leta yibutsa urubyiruko kureka kwangiza ejo heza habo bakareka ibiyobyabwenge. Muri uyu murenge wa Nyamirama hakaba hari hamwe mu bice byawo bikigaragaramo ibiyobyabwenge cyane cyane inzoga z'inkorano. Kangura urubyiruko kuva mu biyobyabwenge ku nzoga kuko buriya umuntu iyo urebye icyo ubushakashatsi buvuga umuntu unywa gatatu ku munsi, gatatu mu cyumweru afite icyo atakaza mu ngufu n'ubushobozi bw'umubiri, akabaho noneho unywa buri munsi we y'amahirwe y'ubuzima bw'abagenda adohoka akendera. So ubundi tunagira inama rwose aho bishoboka yuko banazirika kubera yuko iyo banyweye ibiyobyabwenge cyangwa se ibintu bituma ubuzima bwabo butakaza intege, imbaraga z'imitekerereze ziragabanuka, ingufu z'umubiri zikagabanuka. Ibyo rero ni gahunda ya leta ihari kandi dukangurira urubyiruko kugira ngo be kwijanika muri ibyo bintu kuko bigabanya amahirwe yabo kuko byongera disipuline, byongera imyitwarire mibi. Usanga abana bagiye baterwa inda z'imburagihe kubera kwishora muri ibyo bikorwa, ariko iyo umuntu ari muzima abasha kwikurikirana no kwicunga uburyo adashyira ubuzima bwabo mu kaga. Aho urubyiruko rwabinyoye rwishora mu bikorwa by'urugomo bikabangamira abahatuye. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza.